hakwa kagaho shobora kugira amatiko watuje kajyana housing yawe ku bracket wayikuyemo kintu agakapuka amafaranga yange se kukajyana amakuna gwaye nayo ubusa tutuze shana radirya mabuye Jesus is love ariko vyengeri jengura nka kubira frami kibaza niba ukoze mwikobo mwikoto bikanca ariko niko tumushwe nk'ubunwa busongwa nk'ibisongo bya salamo muri Senegal wasimbutse akagera kisanga kwa sekuru iha kunyura akakaje urarebye usanga ari ikigori ahubwo nuri ikigori uri ikigori plus uri ikigori plus uri ikigori minus uri gara frari w'ibigori ariko uramba na kano gashano ngo karancomoka nimba ari ikigori nkaba narakubyaye wori kwara ndabye byibagira kuko sinakiyumvisha ukuntu nabyaye n'ikigori nka Cyane rwose. Ndabona gatekereza ko ndye. Duhanije ubwenge. Uri ikigogi ku giti cyane. Nanjye nkaba ikigogi ku giti cyane. Oh my god. Umanzi bimurenza ati nisubiye niko wa. Gukaraba njyewe nago njya nkaraba nta kibazo. Nago ndi gukubesha. Kumbana n'umukano utajya unyuza amagatisi. Ah. Ejo ngejo nta kibazo. None se nagatabi ko ndi inkwera nta kibazo. Ana nibivuzo byose babishize. Eh nibivuzo ngomba kubishyiramo kugira ngo Yesu agira neza. Waheruka kwaga nka ryari? Mvuye kwa muganga. Amazi mwagize? Yaranyishe kubera umuswi. Amazi yarakwishe? Eh. Amaye. Nari mpfuye kubera umuswi. Aba harimo umuswi. Ariko se madam, basi wagiye wiyubaha. Ukanyubaha ni segonda rimwe basi. Hey, aho kugira ngo nkubaye nakuba imbwa ziri hano mu muhanda. Inzu wubatse se, igitanda wazanye se, matora wazanye ni iki ubundi cyawe kibamo hano? Buryo musaza abivuze ukuri n'ukuri kw'Imana nutiyesha agaciro nta uzakagwa nta gaciro k'umugabo w'umwinjira rwose nta gaciro k'inzererezi nkamwe nyine cyangwa n'ukwirirwa ubunaguza mu masahani iminsi zakubwira reka ngo nzonywa inzoga gujika amahera mperani ninarara mborewe zoshimiru wamboreje hakwa kagaho shobora kugira amatiko watuje kajyana housing yawe ku bracket wayikuyemo kintu agakapuka amafaranga yange se kukajyana amakuna gwaye nayo ubusa tutuze shana radirya mabuye Jesus is love ariko vyengeri jengura nka kubira frami kibaza niba ukoze mwikobo mwikoto bikanca ariko niko tumushwe nk'ubunwa busongwa nk'ibisongo bya salamo muri Senegal wasimbutse akagera kisanga kwa sekuru iha kunyura akakaje urarebye usanga ari ikigori ahubwo nuri ikigori uri ikigori plus uri ikigori plus uri ikigori minus uri gara frari w'ibigori ariko uramba na kano gashano ngo karancomoka nimba ari ikigori nkaba narakubyaye wori kwara ndabye byibagira kuko sinakiyumvisha ukuntu nabyaye n'ikigori nka cyane rwose ndabona gatekereza ko ndye duhanije ubwenge uri ikigogi ku giti cyawe nanjye nkaba ikigogi ku giti cyane oh my god umanzi bimurenza ati nisubiye niko wa gukaraba njyewe nago njya nkaraba nta kibazo nago ndi gukubesha kumbana n'umukano utajya unyuza amagatisi ah ejo ngejo nta kibazo none se nagatabi ko ndi inkwera nta kibazo ana nibivuzo byose babishize eh nibivuzo ngomba kubishyiramo kugira ngo Yesu agira neza waheruka kwaga nka ryari mvuye kwa muganga amazi mwagize yaranyishe kubera umuswi amazi yarakwishe eh amaye nari mpfuye kubera umuswi aba harimo umuswi ariko se madam basi wagiye wiyubaha ukanyubaha ni segonda rimwe basi aho kugira ngo nkubaye nakuba imbwa ziri hano mu muhanda inzu wubatse se igitanda wazanye se matora wazanye ni iki ubundi cyawe kibamo hano Buryo musaza abivuze ukuri n'ukuri kw'Imana nutiyesha agaciro nta uzakagwa nta gaciro k'umugabo w'umwinjira rwose nta gaciro k'inzererezi nkamwe nyine cyangwa n'ukwirirwa ubunaguza mu masahani iminsi zakubwira reka ngo nzonywa inzoga gujika amahera mperani ninarara mborewe zoshimiru wamboreje ndanka ndankumuna nyishuza nkenye mu gatondo nzindutse
ideni jawe jemba ndarizi nzochikiraka.